Uramura shaho bagiye shaho, ariko urabona ndagukunda, ugomba kunkobera, ugomba kunkobera kuko ndagukunda. None se kubera ko nabona ugiye kumpobera? Oya. We, Yewe data we, yewe data we, ajya sha sha, njya gutabara nawe uri kunkubita ngo nuko nasaze, ngo narasaze sha, ntabwo nasaze. Mwihangane nyuma y'ababizi mwahuye nabyo, urabona mwagize gisiga, ariko ubu ngubu Caritas Rwanda yemeye kubafasha baha amafaranga. So mutabyishimira, mwishimire amafaranga, ariko ayo mafaranga ndaza kuguherana buri wese bimuhaye. Ntabwo nabahera hamwe muri rusange, buri wese ndaza kumureba muhe ayaye. Ahubwo turayakoresha iki? Leta yavuze ngo nta yandi mafaranga izongera kuba hano tuyakoresha, tuyabyaza umusaruro. Turayakoresha iki? Wakora koperative. Eh? Mwese murabyemera? Y'ubworozi. Y'ubworozi. Ubu se wavunitse umugongo washobora korora? Nawe Twakorora inkoko gusa, nkanjye ko navunitse amaboko, nashobora kuzigabura gute? Ahubwo twakora koperative y'ubuhinzi. Y'ubuhinzi. Ese ubu niho mwashobora guhinga waravunitse? Nawe. Nanjye mfite ikibazo, none ntashobora kugenda, ngo ndi gutambagira imyaka yanjye. Nubwo ayo mafaranga twayakoresha kugira ngo twumve tuzabone amafaranga. Wakora music. Music. Mwese ndabyemeye nyawo. Nanjye nubwo nabona nzara. Mwagaragaye. Ngo tuzajya tubonaho agacupa gute? No si amafaranga yo kunywa. Yabaye mureke. Niko yabaye, niko yabaye. Oya, amafaranga yo kunywa yo kwikura mu bukene tuyakoresha business. Abana ibyo byose ko nta gahunda bikora. Ariko ndaguhereza 5000. Gute? Ndaguhereza 5000. Ibyo byaryoye ni 200,000 resiponsable. Uyu ni wa muyobozi wacu mbe mwana. Turareba kuwukora ukuntu. Ariko wowe kubera ukuntu ngukunda, sibyo? Yaguha 25 pe, kubera ukuntu ngukunda, ariko ngomba kuzaguteza imbere kuko ariko ndagukunda. Mbese urankundaga? 25. Mwana wa Gashikire, reba neza ko ariko mwana wawe atatubesha, njye ntundi kureba. Ni wa wundi tubana muri ya koperative y'ababana n'ubumuga. Niba nubwo nagize ikibazo cy'impanuka muzima bityo rero madamu wanjye arahukana, akora nk'izi none ikundira kugura. Ko wamarira iki? None se urumva tuzafashanya, kandi uzi yuko hari orukesitare tugiye kuririmba izajya Uramuzana se mama, njye nzasigarana nande? Humura, nawe uzaza, humura, nzajya ndakugura n'utwenda twiza, singo muzazana, humura se. Mfashe oh mwana we, mwana oh. Si byatugeza ku uri kuririmba nawe, sinzi icyo waririmba, ibi bintu ntabwo byo. We mumfashe, we mumfashe, we mumfashe, we mumfashe, we. Nabonye 300 ariko nayanyweye inzoga. Mwana, ndebera mu mufuka, ndebera mu mufuka, urebe ko urayabona yabishije. Twabonye 200. Amafaranga ari mu mufuka nawe yatugeze, si amafaranga umuntu yatugeze, mukora amafaranga yatugeze. Njyewe mfite igitekerezo. Ngaragara. None se ko aribwo bushobozi dufite ubu, kandi ndeba ubu uri kubona kandi mafaranga wayakura hehe abantu babana n'ubumuga? Oya, kugira aya mafaranga yatugeze ubu tugera nuko twakorera hamwe twumva orchestre twaririmba. Uriya mugabo twashakanye aka kanya atangiye kurusha inyuma koko, cyangwa ndarota, cyangwa ariko koko Mana yanjye narahumanye yanjye, Mana yanjye naratangiye. Ni wowe.